Marangiye mvuga na assalamu alaikum, ndetse aha mbose nasa assalamu alaikum, bani kwihuta, ndetse agasinema se bambwira ati kabuke gakore kararyoha, ndaje nihuse hamwe toni yindi, ndetse ni Munezero Official gatanu kwa, ndetse abari nyina mitatu kwa tano kabutinde utangiye, ndetse nta kindi kintu, ndetse bari kwamamaza uruganda bamamaza, ndetse n'amafaranga rurama, ariko reka tukavuga ni ka Amstel, ndetse hakinitse umukino wa biyari, si biyari gusa, akarya abarezi basohokanye gusa, ashobora gasohokanye, ndetse nawe bambaye impuzu zisa, bisa nkaho wagira ngo barurimo. Ngo ndavuga urukundo, bari muri ya mood, bavuga ati: "Nyagasani Imana, ahangaha bizagenda bite?" Hari igihe utangira bushyashya ugasanga kirakugeze gutya kikakugora, ugahita ukireka, ndavuga igisheri, cyangwa se ugasanga muhise mwuzuzanya, ukavuga ati: "Ahangaha ntabwo naryama, amafaranga nakoreye yose ni inkwano." Mwagera mu rugo kikakudiha. Mwihangane mba nangiye, ariko barimo ndavuga, ndetse bari kuri iyi si abakura amafaranga yabo, ndetse bakakura neza, ndetse bari mu rukundo n'abantu bakundanye, umwe yasohokanye undi, bari umukobwa asohokanye umuhungu, cyangwa umuhungu asohokanye sumbaze, gusa muri babiri ndetse barimo basohokanye undi, n'uduhuzu bambaye dusa, urebe ni iterambere ry'iyi minsi, ndetse barimo bararya isi. Nyagasani Mana, no guhobera nta kibazo, byose mpinga yarahesheje. Urebe witonze, hari ibintu dukora nyuma yuko dutanga inkwano, atangira kugira gute ngo yakora bya bintu bita kwihaka avance, ayihaye avance, avance arayitakuye gake gake, bucice mu gace, ariko nabirebaga ndaceceka, ndatuza masaha bw'icumi itobe yaramaze kurya avance. Buriya nta cyubucubusa, nta cubucubusa. Umukobwa ageze gutyo ugasanga ndetse akabizu urakariye, ugomba kurya bizu ujya kwishyura ibindi. Mama yangu, dore akarya abarezi rero, uramutse ugiye kunywa Amstel imwe, ukakanywa ndetse bado zigera kuri zine, ari umusheri wawe ushatse ukupe, kuko uyu umukobwa usanze mu kabari buri munsi ni kwa kundi. Buriya nusaka se bamwe bakora muri boîte, ubwo umenye ko uzajya mujyana muri boîte. Because for you, baby. Wese wumva yifashe neza, yigira gutya ku bwa chéri, chéri ngo usa gutya ni ku bwawe, wumve itoma irahanga iragatsindwa n'Uwiteka. Kuri byeri y'abandi amaze kunywa baju zitatu, umwe yanyweye Amstel imwe, ari umuntu w'umugabo. Nawe undebere uyu we uzamushyira mu rugo mwubake, uretse wumve turi kunywa ni bateba chéri. Thank you. Wanze ndishimye cyane. Yanezeje ko yamusohokanye, banakinye biyari. Nezereza uryoherwe. Akeneye kumuha kumurisha isi, ndetse n'ahandi. Wishime gusumba. Nibwo buzima. Sibyo? Ariko nawe agiye gutya akayatapfuna, chéri. Nashonje. Wumva ikibazo cya kabiri, arashonje. Komande, sibyo? Baza ibyo kurya, ubwo biza nkaho bihagaze nkangahe, wumve fagitire ukuntu ingana. Ibyo nzi n'ibyo mfata nabyo. Gatuma hamagara nawe, gatuma. Karabaye afite kira akunda kurya, nta byo kugabanya ipesa, reka da. Mbwira ati kubera urazi ibyo nshaka. Uretse wumve. Sawa. Umukobwa uyu munsi twasohokanye Ngo yamuzanye, ndetse basangire, amaze kunywa boîte zigera kuri zine, uyu mugabo mwe beshu kamwe, bari gusangira mu kabari, akeneye n'ibyo kurya. Je mva indyo. Twarabahinyuye muri iyi minsi, bagomba kujya badusohokana. Zabwicumye yamuguriye agakurya, reka baraseka, nta kibazo. No. Ni akaryabarezi. Kuva no Dore kababaye, mama yangu niwe uri muri arakora muri serivisi. Ibyo bidaje ni mu déplace bidaje. Baby. Byari by'umuntu umwe batwaye. Dukeneye. Dore iyo kabiri batwaye ko bingana, ni akadaje kamwe. Tugirire. Tugirire murafise indimi indi Ako gufungura. zibiri ziri accompagné. Amukorera indimi zibiri zirakompanya, amafaranga uyumve. Abafite ibiraya. Nashyira ku ifiriti. Sawa, ubu nyine. Y'ikiraya. Sawa. Ya bizu yamuhaye yonyine. Merci boss. Baratonye muri iyi minsi, njyewe ntacyo nakumarira, reka da, ngo usohokana njyewe ujya kurya amafaranga njya bwerere, akarya abarezi kamwe, inzoga zingana kuri yanyweye imwe aho. Rero dore sha bamusohokanye ya bizu gusa, ka kabizu yariye konyine. Mujye mwasohokana uri tumenya ngo ariko ubundi ndabigenza gute? Mujye mwitonda mwa bagabo mwe, nako sorry, mwa basore mwe, ko abagabo basohokana abana b'abandi bo ntabwo bakenewe. Bon appétit. Bon appétit, muryoherwe, murakoze cyane. Bon appétit. Ijuru ya appétit, reka mbere ku byawe, nako dusangira ibya mbere, turye n'irya kabiri. Umukobwa ntashobora guhaga gusa nimwe, aho ujya nkaya mutamike basi, banza ntamike basi ndebe kubyankunda nikeya. Ikibazo ni kimwe, baratuvuna, tubagurira bakatuvuna, tubagaburira bakatuvuna, tubaha keya bakanatuvuna, tugira gute? Ibyo muzabyimenyere. Tubaha kabutindi yamenya amabanga y'abandi yabubatse. Chéri na sweet chéri, reka ngaburira, ariko urabona ntabwo nabyitamo njyenyine, ntabwo yabyitamo wenyine. Ni problème, ni ikibazo. Amasaha bw'icumi abanza no kumukorera ka serivisi ka mbere. Niba arashonje, akeneye kurya, ariko kumenya ko ari akarya bareza, abanza kugira gutya akamuriraho. Ntacyo gukora, ntacyo, nta kepfo, nta karuguru. Reka banze nagutamika kugira ngo barakubeshyesha kizunguzungu mapenzi ku mafaranga yawe watakaje, ehe, ku mutungo wawe urimo urangiza ku karya bareza, usanga ndetse uri uwa 15, ugasanga ndetse na kosori uri uwa 40. Abakobwa b'iminsi baratubonye, usanga bafite umusohokana, ugura amavuta, itike ya buri munsi, maze kuba yinyura umusatsi. Chéri, biragenda bite? Ubwo nari ku ruhande ndetse mbabeshye, wabyariye ku mugoroba tayari uyu nawe wasanga ari uwo kumusohokana, w'umusatsi we yamubwiye ngo byose yabikoze ku bwe. Niba yarabivanye hehe ntumbaze. Amasaha bwicumye turi gufungura. Dore ukuntu arya nk'uwazihashye, kutapfuna ni neza kandi abayihereza. Buriya abakobwa barya idishi ingana kuriya, ntukabasohokane, baragatsindwa n'Uwiteka. Amasaha buri 10. Baby, mubwira azane kirida. Kirida byakomeye, inyama mu menyo zafashe kababaye. Kirida. Mwizina? Kirida. Na kida mujinga. Kirida. Akameme. Akamenyo pumba. Yumva nabi ngo akameme, bamwe akamenyo, kirida ngo akameme. Kanyarukana. Merci. Merci. Umusenzi kababaye. Kuva ubuzima bwe busanzwe nyine namubonye, mbona ni igikaritasi gitembera. Inyama zagiye mu menyo. Nawe zamugiyemo ku mafaranga ye yatashe se kobwa uri aha. Nyarutsa amazi. Yabaye umusenzi, atangiye kuborerwa, byakomeye. Chéri, gusa hano hantu ni heza. Hameze bien. Ah, nakazi. Imagine ko umukobwa wari wahaze, umugabo ntahazi, ari wamusohokanye. Ni heza. Bisigaye ngo umukobwa asanzwe agira gute, atembera. Rero tubwira karibu, ngaha zirahari. Karibu zirahari. Kubwira abantu ngo karibu tena te, karibu zirahari. Zirahari. Uyu mugore azi no kunywa karibu. Tubwira karibu, karibu. Muri iyi minsi baraziciye, ntabwo zikenewe izo boro. Ngaho ubona dufatamo karibu. Karabaye. Ah baby, nje ntabwo nkunda ibi bisigaye nduga z'abantu basanzwe. Shena squita ahantu haciriritse nkangaza n'abantu bapagasi ba fake. Baby, nkunda ubu. Jya unsohokana unywe n'ahantu hakaze ombe. Baby, none naragiye ko dutaha. Karabaye. Ha? Fagitire amafaranga angahe banywereye hariya mu kabari? Chéri, ni menshi kweli. Abajya ntabyo. Banza urebe n'ubundi nijye uri bwishyure, ko nta kundi se kubwa kureba. Bi. Shane. Mbona ngaho 100,000. Yewe data, wayumvise? Mbona amafaranga makeya cyane. Ko niba ukeneye bwishyure. Turamuri. Shyira nyine, turabwishyura, bitwaye iki se? Hombe icyo ryabarezi 100,000. Imagine consommation y'umunsi umwe, kandi mu rugo bayakoresha ukwezi. Imagine nawe. Ah, uyu nawe araha. Baby. Chéri, tuvugishe ukuri. Ibi ndagukoreye ngaha. Nuko nkwemerana. Uru rukundo. Ndemera nkavunika, nkajya gutya mpa nkimama, nkajya gutya nkakarata, sibyo? Ibi ndagukorera. Kugira ngo nkwiteho. Nubwo urabona ko ndagukunda. Biba byakomeye cyane ku mutima. Urabona ko ndagukunda none. Cyane rwose. Arabyemera kubera ko yakonsomye. Baby. Shane. Yego, ashira amenyo. Ndagukorera, ndabizi birakunezereza. Byakora byose gukonsoma aranezerwa. Ntangazwa n'ukuntu Kimubaza ni kimwe. uba ushaka ko dusohokera mu bubare buzimvye. Aho inzoga zikaze cyane, zigura ibe iri hejuru. Nibyo wowe ukunda, wishimiye. Indya zizimbye cyane, ziri hejuru. Wumva ikibazo kiri aha. Tukazinywera ahandi hantu. Ubundi bagiye mu kabari k'inzoga igura icyabiri, hari ikibazo? Zimvye. Ni icyabiri 2010 aha aho nyine. Muri iyi nzoga, nubwo no mu nzoga twonywera mu N'agaciritse, ndetse inzoga yose uburyohe burangana, twabyakiriye. Gukorera ko ndagukunda. Kubera mukunda ariko. Kumbwira tujye mu bubare bure. Arihangana, akajya gutya agapfuka umutima, akajya yica yireba, agapfira muri Nyagasani. Buri muri iyi nzoga. Akagura inzoga atabishaka. Yenda. Hari ngaho senyisa ya buri munsi, nako ya buri cupa. Menya ko aya mafaranga Bayakoramo bizinesi. dushobora kuyakoresha ibindi, aho na vuba tutegura mariage. Bagashingamo n'akabari basi bazajya banyweramo kabo. Bitwaye iki se kugira ngo bajye mu kabari kazimbye bakoze akabo se? Yize ke burankunda. Bazajya banywera ari babiri. Abe ntitugume. Uyu urumva azakora mariage, azubaka se? Turyoherwa. Ikibazo. Turekonomiza amafaranga. Bajya gutya babike, ndetse bakora ubukwe usanga mutwaye neza bigaragara, ariko mu rugo umukobwa ukonsoma 100,000 ku munsi, mu rugo bwo nangahe? Miliyoni 3 mu kwezi, si iminsi 30. Kirazira gufata amafaranga uba wa Nako ubwo ni miliyoni 6, kubera ko hari saa 6 gusa mu ijoro, ntabwo tuzi uko bigenda. Nimba mpembwa 200,000. Karabaye. Isaha imwe. Bakarya 100 isaha imwe. Isaha imwe. Ni urukundo gusohoka. Kuba urukundo, kumusohokana biraryoshye, nta kibazo, ariko se Amafaranga wararuhiye ukayajya umunota. Ni ikibazo, ndetse umugabo azi ibintu. Shaka unsezeranya ko utazosaba kunsezeranya Utazongera amafaranga. kunkonsoma. Oui. Unagira gute? Sezeranya ko utazosubira Utazongera amafaranga. kunkonsoma inote, twubake urwacu. Barakubesha, ngiye se warya ntakurya? Karabaye, yakora iki? Ntiyarya atayarya. Kirazira gusesagura ndetse ubutunzi bwanyu mwa bagabo mwe. Hari igihe ujya gutyo ugasanga akaryaba neza, undi karagucitse. Imagine guta amafaranga angana gutyo kandi uri uwa 15, babiteye agahinda. Mama yangu, Dar es Salaam wari kundabakunda.